bwawe bwose bwarageze kure hose, warasambanye, warasinze, waratinganye, waribye, warishe, wakoze ibibi byinshi, ariko ijambo ry'Imana rirambwira ngo ibyaha byawe umuntu waciriweho iteka n'umwe wenyine ni Satani. Wowe nturi Satani, uri umuntu nyine wenda wakoreye Satani, wagiye mu nzira mbi, ariko Yesu arakubwira ngo hari andi mahirwe ya kabiri. Amahirwe ya kabiri ni ay'abantu bazima nyine. Upfa imbere ye Yesu abona irembo ry'ubuzima rimukingukiye. Sibyo bikubwira ngo rero ku birenge bya Yesu hari andi mahirwe ya kabiri. Ntekereza ko mu mutima wa Mariya we yari yamaze gupfa. Kuravuga ati byari byo byose nta wundi bajyanye ngo agaruke. Yego. Nta n'ikindi giwo Yesu bamushyiriye umuntu akoze nk'ibyo nakoze ngo yaramubabariye, menye ko nangize imbabazi ndi buzihabwe. Baramujyana agerayo, baramubwira ati uyu muntu twamufasha asambana, kandi mu mategeko ya Mose bavuze ko umuntu ufashwe asambana agomba guterwa amabuye. Nubwo mu isezerano rya kera bavuga yuko ubundi bagombaga guterwa amabuye bombi, ariko bari barabihinduye nyine baterwaga amabuye yabaga ari umugore. Yavugirwagamo n'umwuka w'Imana muri aka kanya, mu kanya Satani akabamuvugiyemo. Uri kumva? Petero yabwirizaga abantu ubutumwa bwiza, mu kanya akaba ari mu buryarya. Petero avuga ari mu muhamagaro uyu munsi, Petero ejo akaba yavuyemo yisubiriye kuroba. Umwuka ukaza, tugomba kuvuga Yesu bro, tugomba kuvuga Yesu kugeza igihe umuntu avuga ati ariko uwo Yesu abantu bahora bavuga basubiramo n'indi akajya kumushaka tu. Ngo mpagaze kugeza igihe ubuzima buzarangirira, cyangwa kugeza igihe uzemerera ngiye mpagaze ku rugi ndakomanga. Wakwemerera gukingurira Yesu akinjira mu buzima bwawe. Yes, reka nanjye ngusuhuza kandi ngushimira ko warisemo iyi channel. Iyi ni Salvation Road, ndi kumwe na Olivier Devant, umuhamya wa Yesu Kristo. Yesu Kristo wabambwe, Yesu Kristo wapfuye, Yesu Kristo wazutse, Yesu Kristo nzira n'ukuri n'ubugingo, niwe duhamya, niwe turamya, niwe twamaze ubuzima bwacu bwose. Yinjiye mu isi mu nda ifunze, asohoka mu isi mu mbi ifunze. Ni umwami w'abami, ni umutware utwara abatware, niwe intege abarambiwe. Dukomeze se ndagushakira icumu n'ingabo kivugo neza. Iki kivugo rwose kumva ari hatari. Tugomba guhamya Yesu, urumva nuko bidashoboka. Birashoboka ariko biragoye. Turamutse tugiye kuvuga ibyivugo bya Yesu nk'uko ari, n'ibyo yakoze mu buzima bwacu, n'ibyo dufite ibyiringiro ko azakora. Yohana yaravuze ngo byakuzura isi, ntabwo ibitabo byabona aho bikwirwa. Natwe ibyivugo byacu rero nta kindi kintu twavuga tu, ariko ko dushoboje tuzajya tuvuga Yesu nyine, tuvuge Yesu. Twongere Rutayisire yaravuze ngo ugomba ngo umuntu ngo wahuye na Yesu ngameze nk'umuntu ngo wariye tungurusumu. Uko byagenda kose uzimwumvaho, urumva. Yaravuze ngo yandi umuntu igice cyaravuga ngo niyo yaba ari umusaza ngo atagifite amenyo azajya avuga ngo Yesu we. Tugomba kuvuga Yesu rero mu gitondo, saa sita, nimugoroba, buri mahirwe yose nyine umuntu abonye tugomba kuvuga Yesu, kuko n'abandi bavuga ibindi nyine bahora babivuga tu. Rero tugomba kuba abahamya ba Yesu nyine oje. Yego. Hano kuba abahamya ba Yesu originale kabisa. Umeze neza se? Ndaho. Uretse ibintu by'izuba n'akavumbu ukuntu, ariko ubundi ahandi ni amahoro. Ibyo tugomba kubyakira n'igihe cyabyo, nabyo tugomba kwihangana nyine, nabyo bigacamo tu. Ariko ku ruhande rumwe buriya dushatse tujye tunashima Imana wa mugani. Nk'ubu nari ndimo ndeba hari umuvandimwe uri hariya hakurya, arimo mbwira ukuntu ubushyuhe bubamereye nabi cyane. Ugasanga bafite 2:00 z'ijoro ariko bafite 40 cyane. 2:00 z'ijoro ambwira ati kuryama ntibishoboka. Mu Rwanda 40 ntitwayigiraho n'umunsi n'umwe. Batubyumva kure twageze ashobora kuba ari 30. Ariko nabwo abavuga ati abantu bapfuye Kigali yageze. Ukibaza none abantu bageze kuri 40 none hari ninjoro. Ntago waryama n'ibibazo nyine. Hari igihe rega Imana barakugiriye ubuntu ntubuha agaciro, kubera ko nyine utazi. Hari igihe ufite ibintu byiza ukabimenyera, ukagira ngo ni ibisanzwe nyine, ukigira ngo ibyo abandi bafite nibyo byiza tu. Ariko twagiriwe ubuntu Imana, tujye tubishimira Imana tu. Hari ukuntu abanyarwanda bayavuga ngo ibyo uririra ngo hari benshi babirirana cyane. Ibyo uririra abantu baba birirana, wowe ukirigurira uvuga ati wampa biriya bintu, ariko ubifite ntasinzira, ntagira gute, avuga ati birakomeye. Kubera iki? Ntago nyine uri mu nkweto ze.
wambaye inkweto zawe uri kuri moto ziri kukurya, umuntu ukubonye abona ubwiza bw'inkweto ariko ntamenya yuko washize. So rero hari igihe iyo urebe ari ikindi abanyarwanda baravuze ngo amaso areba mukundi ngabona yejeje. Hari igihe umuntu yareba mu murima wawe rero niyo waba ubizi neza ko warumbije kubera ko umurima ari uwawe atari uwe, nta detail afite avuga ati shara mutipe niwe wahinze sha twebwe se ko twari turi gutaba. So barekeje abahingaga niko bigenda nyine, ariko igihe cyose niko abantu tureba duhora tureba iby'abandi akenshi nyine tukabona nibyo byiza tu. Yego, ariko hari ibyiza biruta ibindi aribyo duhamya nyine ni Kristo. So ngo ni ukumuhamya iteka ryose. Ni ukumuhamya, niwe turamya, niwe ubuzima bwose, umwuka wacu mbese ugisohora umwuka ukaza tugomba kuvuga Yesu bro, tugomba kuvuga Yesu kugeza igihe umuntu avuga ati ariko uwo Yesu abantu bahora bavuga basubiramo n'indi akajya kumushaka tu. Tugomba kuvuga Yesu nyine kugeza igihe birangiriye nyine, ndavuga ibyacu kubera ko ibyo ntibizarangira hahandi nyine tu. Niyo umuntu yakumva nyine akumva uri guhumura Yesu kabisa. Ese nkubeshye ku buryo umuntu akubona akabona nyine ko Kristo ari muri wowe tu. Ubuzima bwawe, ibyo uvuga, ibyo ukora, uko kugenda ugera, ukavuga ati ariko uno muntu hari ikindi kintu kiri muri we tu. Muri kumva bakagira amatsiko yo kukimenya niyo waba utarakibabwira, ariko bakamenya yuko nyine hari itandukaniro, kuko ubu Kristo butandukanira n'andi madini, kuko ubu Kristo bwo si idini. Uriya madini ni ibingibi tubamo wenda hariya na hariya na hariya na hariya, ariko ubu Kristo ntabwo ari idini. Oya, ubu Kristo ni imibereho tu. Ahabwa amadini nyine niyo agenda akazana ubu Kristo mu madini, ariko ubundi ubu Kristo ntabwo ari idini. Ubu Kristo ni ibyo urya, ni ibyo uvuga, ni ibyo ukora, naho ujya, ni ibyo udakora, ni uko wambara, ni uko ureba, ni uko utekereza. Ubu Kristo nyine ni uburyo bwo kubaho tu. Niyo mpamvu birivuga ngo mugire kwa gutekereza kwari muri Kristo, wa mutima nyine. Ubu Kristo ni uburyo bwo kubaho, ntabwo ari imihango y'amadini n'ibindi byose tu. So ibyo rero iyo umaze kubyumva hari ibintu byinshi ureka n'ibindi nyine utangira kwitoza gukora tu. Uko kuvuga ko uzamuhamya ubuzima bwose ntabwo wenda ujya uvuga uti ariko nubwo mbivuga hari abandi nabo babivuze bageraho bakabivamo. Urumva buriya ari umuntu ujya ngo twigiye ku bintu by'abatubanjirije. Pastor Mugabo ikintu nkundira Bibiliya, urankunda Bibiliya ntabwo yigize duhisha intege nke z'abatubanjirije. Bibiliya ikwereka uwo Sawuli yari wembere yuko aba Paulo. Bibiliya ikwereka Petero akiri Simoni rubingo ruhuha n'umuyaga. Bibiliya ikwereka Aburahamu agicuruza ibiyobyabwenge wabo ibigirwamana wabo kwa Tera. Bibiliya nyine ikwereka bayo n'Imana ibatuma bakanga kugenda kugeza aho urufi rubamize rukajya kubaruka. Ikwereka nyine ba Yakobo yashatse abagore 4. Bibiliya ikwereka intege nke z'abatubanjirije n'imbaraga zabo, kugira ngo utagira ngo ahari wenda bari abantu bibimanuka baraza bagwa mu isi bakora ibintu bidasanzwe. Iyo umaze kubireba rero uravuga ngo ese ko bari abantu nkatwe niki cyabashoboje kuba abantu badasanzwe uyu munsi amateka akibuka. Aho ngaho niwe ugenda wigira. Niyo mpamvu wenda nko mu rugero rwa Isezerano Rishyashya nyankunda kureba Petero. Urikumva? Hari igihe Yesu yabwiye abigishwa be ngo mugende nanjye ndaje mu kanya tu. Barangije bagezemo hagati hazamo imiyaga n'imiraba. Kandi agakiza ni urugendo nyine. Mu rugendo rero habamo imiyaga n'imiraba, hashobora kuzamo intambara, hashobora kuzamo ibirushya n'iki byose. Urabibona? Ariko Petero abandi bigishwa bakiri mu bwoba, Yesu amaze kubabwira ngo ninjye, yaramubwiye ngo niba ari wowe koko mbwira nsohoke tu ngukurikire, mbwira nanjye nze ngendere hejuru y'amazi. Uri kumva? Yesu aramubwira ati okay, nta kibazo, ngwino ugendere hejuru y'amazi. Bikubwira ngo hari igihe muri uru rugendo, muri aba bantu bose bavuga ngo tuzamamya ubuzima bwacu bwose, kwa kumuhamya ntabwo ushobora guhamya umwami gukomeza uri umuntu usanzwe. Urikumva? Niyo uri umusekirite w'ibwami abantu baba bakuzi nk'umuntu w'igitangaza, baze none uri umuntu ugendera ku birenge by'umwami, uri umuntu udasanzwe. Bikubwira ngo hari igihe rero muri urwo rugendo rwo kumuhamya agenda gutera iteka ya migisha ya feva, abantu bakagira gute, noneho ukatangira gukura amaso kuri wa wundi wavuze kuzahamya. Nicyo cyabaye kuri Petero. Petero akireba Yesu yagendeye hejuru y'amazi. Bivuze ngo iyo ukireba Yesu nta kintu ushobora gukurahamije kubera ko abakurinze. Ariko amaze kwigira imbere amukuraho amaso, nk'uko nguko waravuze ati abo bandi ko bagiye bivuga nabo bakagenda byagenze bite. Amaze kumukuraho amaso Petero byagenze bite? Yararohamye.
nkuko n'abandi bajya barohama tu. Ariko icyo nkundira Petero njya mwigiraho ntago byarangiriyeho. Yaravuze ati uyu muntu nari mpanze amaso sinarohamye, ubwo mukuye amaso nkarohama reka nongere muhamagare mutabaza. Bikubwira ngo rero ko waba wararohamye kose, ko waba waragize intege nke kose, niba mu mutima wawe harimo umugambi wo kuvuga ngo nzahamya Yesu, ongera umuhamagare. Yesu uti ndarohamye databuja, ndabona bikomeye, ntabara. Man, Yesu yiteguye kugutabara tu. Yesu yiteguye kugutabara cyane kabisa. None se ko n'abatubanjirije bagiye bagira intege nke akongera akabagirira imbabazi, kandi ko imbabazi zora biteka ryose. N'uyu munsi nyine ntugire ngo kuba ari ukuntu umuntu akorera Imana cyane yageraho ngo akagira intege nke, akavuga ati saba abantu bazayibona gute, bazagira gute uri kumva. Ariko ntekereza ko nta muntu Imana yakoresheje ngo agaragaze intege nke nka Petero yavugirwagamo n'umwuka w'Imana muri aka kanya, mu kanya Satani akaba muvugiyemo. Uri kumva? Petero yabwirizaga abantu ubutumwa bwiza, mu kanya akaba ari mu buryarya. Petero avuga ari mu muhamagaro uyu munsi, Petero ejo akaba yavuyemo yisubiriye kuroba. Ariko ibyo ntago byabujije Imana kumukoresha. Petero yihakanye Yesu inshuro 3, ariko amaze kwihana Yesu yongera kumuragiza intama ze. Sibyo? Bikubwira ngo rero uko waba warakoreye Imana kose ukongera ukagwa, Yesu aracyafite andi mahirwe ya kabiri tu. Ariko vuga utera aracyafite amahirwe ya kabiri. Hari abantu baba barihebye. Kavuga ati byanye byararangiye. Hari n'imiryango yaramuciye, inshuti zaramuvuye, abantu bose baramuvuye. Uwo muntu nawe yabona amahirwe ya kabiri koko? Amahirwe ya kabiri ni ay'abantu bazima nyine. Uri kumva? Hari umuntu wabwiye Yesu ngo ndeka njye guhamba, mbanze mpambe data, aramubwira ati reka bapfuye bahamba bapfuye babo. Uri kumva? Ranje arabwira ati mpamve Imana yitwa Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo barapfuye, nuko nyine Imana ni y'abazima, ntago Imana ari y'abapfuye tu. So rero iyo ukiri muzima uri umukandida nyine w'ubuntu bwa Kristo. Iyo ukiri muzima Yesu abakiguhamagara. Iyo ukiri muzima uri mu batabarwa, uri mu bakira n'abakizwa tu. Urabibona? So rero ntekereza ko ubuzima ukuntu buteye, umuntu ashobora gukora amahitamo mabi. Urabibona? Umuntu ashobora kwisanga mu nzira mbi. Umuntu ashobora kwisanga ahantu atazi nawe ngo yahageze ate. Umuntu ashobora kwisanga ahantu isi yose ikajya imumwaza, ikajya imukwena, ikajya imukoba. Ariko aho hantu hose waba warageze, Yesu arakubwira ngo naho nahagukura. Ejo ndari umujene ari kumbwira ngo njyewe nta kintu wakora, ngo njyewe byararangiye tu. Kandi n'umupeta ukiri mutoya. Bikubwira ngo hari abantu ku myaka yabo babona byararangiye. Ariko Yesu arakubwira ngo ntago birarangira. Ninjye ufite ijambo rya nyuma ku buzima bwawe. Uri kumva? Ntaravuga ko birangiye, ntago birarangira. So niba Yesu ataravuga ko birangiye, umuntu wacireho iteka no mwenyine ni Satani. Wowe nturi Satani, uri umuntu nyine wenda wakoreye Satani, wagiye mu nzira mba. Ariko Yesu arakubwira ngo hari andi mahirwe ya kabiri. Kandi amahirwe ya kabiri arahari. Twarayabonye, kandi wayaduhaye nawe ni uguhamagarira kuza kuyakira. Guhitamo n'ukwawe ukavuga ati okay, aya mahirwe ya kabiri ndumva nyakeneye, reka ngerageze Yesu. Hari umuntu uvuga ngo wagerageje byose biranga, none ugerageza Yesu tu. Ntago ari ukumugerageza kumwe kwa Satani, ni ukumuha ubuzima bwawe ngo urebe icyo yabukoresha. Kandi abakoze ibyo byose uyu munsi ntago baricuza tu. So rero ubuzima bwawe bwose bwarageze kure hose. Warasambanye, warasinze, waratinganye, waribye, warishe, wakoze ibibi byinshi. Ariko ijambo ry'Imana rirambwira ngo ibyaha byawe ibyaha bitukura tukutuku, ngo Yesu arabyeza bihindura umweru bibe nka shelegi. So hari amaraso Yesu yamennye, ayo maraso ni yatwoza, ayo maraso ni yatweza, ayo maraso ni yatuboneza, ayo maraso ni yadutunganya. So rero ngwino wiyuhagire mu maraso ya Yesu tu. Hari abantu bemera ari uko babonye. Ese hari abantu koko ukurikije uko bibiri bitubwira nabo baba barabonye amahirwe ya kabiri, ku buryo n'uyu muntu yabyumva akavuga ati koko niba uyu yarayabonye nanjye menya nayabona. Urakoze. Ntekereza ko Bibiri ibundi ni igitabo cyerekana amahirwe ya kabiri, ni igitabo cyagiye cyerekana amahirwe ya kabiri. Ariko banyabyaha bakoze ibyaha byinshi, hari no ku bantu bakoreye Imana bakaza kugwa. Umuntu umwe mu bantu ntekereza ko njya nkunda kwigereranya nawe atari uko yakoze ibintu byiza, habwo iyo nshaka kureba ububi bwanjye n'urukundo rwa Yesu, nyende buriya muntu twa Baraba. Barabura muzi. Baraba yari umugisambo, ari umwicanyi, yakora ibizira byangwa n'Imana. Ariko umunsi yagombaga kubambwaho baramubohoye babamba Yesu. Urumva nanjye yari nawe nta mahirwe yarabonye. None bari bagiye Pilato yarababwiye ngo ese
mbarekurire umwami w'abayuda cyangwa mbarekurire Baraba. Avuga ati free Barabbas. Urumva kandi yari yarabazengera ati Baraba murekure. Urumva Yesu yabahaye imigati, yabahaye amafi, yabazuriye abana, yabakijije indwara, yabakijije abadayimoni, yakoze ibiki. Ariko aravuga ati wowe rekura Baraba tu. Yesu mukoresha iki? Avuga ati nabambwe. Aho ngaho bivuga ngo mu kubambwa kwa Yesu harimo abanyabyaha babyungukira cyane. Mu kubambwa kwa Yesu n'utwe abanyabyaha twaboneye kubambura. Iyo bavuga ngo yarabambwe turabamburwa n'icyo bavuga. Nitwe twagombaga kubambwa rega. Mu by'ukuri Baraba nubwo imbabazi nawe atari yazisabishije ko tutabizi Bibiliya ntekereza ko itabivuga. Ariko yabonye hari imbabazi nawe yabonye. Kuko nta ngo Baraba ntibongeye kumufunga. Ntago bamubohoye gusa kutamubamba. Baranamuri bamubwira ati gendere. Urababariwe. Kubera iki? Hari uwemeye kubambwa mu kimbo hari undi bambwa. Yego bivuze ngo ubundi hari ukuntu iyo utaribona nka Baraba ntago wumva urukundo rwa Kristo man. Iyo utarabona Baraba ngo ubone ko ari we Baraba ugatekomeza gutekereza Baraba wo muri Bibiliya mu myaka 2000 umunsi wibonye ko ari we Baraba zavuga ati ariko se uru rukundo rungana gutya nakoze iki ngo nduhabwe tu kubera ko nitwe ba Baraba man. Uri kumva rero cya gisambo cyo kumusaraba uri kumva cyaravuze ngo none se nugira mu bwami bwawe uzanyibuke. Nta magambo menshi cyavuze sibyo ariko iyo jambo yavuze se ramubwiye ati iri joro ndabana nawe muri paradizo. Bikubwira ngo uwo nguwo yari umuntu none yari yageze kuri finale umusaraba yawugezeho yari yamaze kubambwa nta kindi kintu cyari gisigaye ariko mu gupfa kwe abona Yesu imbere ye agira ihishurirwa aravuga ngo nugira mu bwami bwawe uzanyibuke. Ntago igisambo cya mbere cyamubonye nk'umuntu uraho nkawe ariko ikindi gisambo cyagize yishuriwe kiravuga ngo ariko uzi ko mbambanywe n'umwami. Nabwo atuyunguye uko twe tuzira ibyaha byacu iwe ntacyo yakoze sibyo. Agira yishurirwa amenya ko ari kumwe n'umuntu utari umuntu nkabo arihana arakizwa sibyo. Bikubwira ngo na hahandi kuri finale hahandi nyine kuri finale kuko cya gisambo habura gatonga amaviba yavune cyipfira ariko hahandi bigiye kurangira Yesu nawe yaramukijije. None se we kukiri muzima kugihumeka Yesu yabura kugukiza undi muntu ni Mariya. Mariya abayuda baramufashe nyine bamufasha asambana muri Yohana 8 niyo nkurire umutumwa bwiza bwa Yohana. Barangije bamushyira Yesu kubera impamvu ebyiri. Bashaka kugerageza Yesu ngo bari umwanzura afata niba arwanya amategeko ya Mose ariko nyine bashaka yuko na Mariya apfa kuko bari bamara amaje niko babikoraga tu. Nekereza ko mu mutima wa Mariya we yari yamaze gupfa. Kuravuga ati byari byo byose nta wundi bajyanye ngo agaruke. Yego. Nta n'ikindi gihe Yesu bamushyiriye umuntu akoze nk'ibyo nakoze ngo yari amubabariye menye ko nangize imbabazi ndi buzihabwe. Baramujyana agerayo baramubwira ati uyu muntu twamufasha asambana kandi mu mategeko ya Mose bavuze ko umuntu ufashwe asambana agomba guterwa amabuye. Nubwo mwite sezerano rya kera bavuga yuko ubundi bagombaga guterwa amabuye bombi ariko bari barabihinduye nyine waterwaga amabuye yabaga ari umugore. Yesu arangije ngo yiyunamira hasi abayandikisha urutoki. Arangije bakomeje kuvuza induru yubura amaso avuga ati utarakora icyaha muri mwe abana afatira ibuye ashobora kugufata arimutera. Ariko buri wese muri we rero akoze ibyaha n'uyu munsi twese buri wese arahahise afite. Hari ibyaha nakoze, hari ibyaha wakoze, hari ibyaha uriya yakoze. Ibyo ngicyo ubanza ucyumve kumve ko n'ubundi nta ntungane iri muri twebwe nta mutagatifu uri muri twebwe nta kimanuka cyaje mu isi ngo cyiture hasi. Twese turi abantu tugira intege nke n'imbaraga tugira ibitugora n'ibyo dushobora sibyo. Bikubwira ngo rero banza wumve yuko ibyo urimo urakora hari ibyo natwe twaciyemo hari ibyo n'abandi baciyemo sibyo. Mariya nawe nuko nyine yari ameze abari bamujyanye bari abanyabyaha ariko bashaka kwigira intungane kubera ko mufatiye mu cyuho sibyo. Ariko bari bamushyiriye yaratandukanye nabo. Ahubwo ati niba utarakora icyaha muri mwebwe rwose ntagire ikibazo na kimwe. Arongera yiyandikishiriza urutoki hasi arabihorera ntiyigeze ababwira ngo mugende. Ariko buri wese ngo yaririye bagakibuka ibyaha by'akavuga ati muri ya nguni muri kagakwe hahandi na hahandi nakoze ibi nibi ngo bahereye ngo kubakuru kugeza ngo kuwanyuma muto yabagiye ngo urusorongo niko Bibiliya ivuga bose baracomoka nyine bava mu nzira tu. Uri kumva bikubwira ngo umuryango wa Mariya wabonaga umuryango w'urupfu imbere ye Yesu abona irembo ry'ubuzima rimukingukiye sibyo. Bikubwira ngo rero ku birenge bya Yesu hari andi mahirwe ya kabiri. Ku birenge bya Yesu hari ubundi buzima. Ku birenge bya Yesu hari ibindi byiringiro tu. Uri kubibona nuvuga ngo Yesu ngo yubuye amaso asanga ba bantu bose of course yari abizi ko bagiye
ariko nyine mu kubura amaso asanga umugore niwe usigaye wenyine. Arambwira ati se ntawaguciriyeho iteka? Arambwira ati databuja ntawe. Arambwira ati niba ntawe ari guciriyeho genda, ariko jya uyitaho ntukongere gukora icyaha ukundi. Ariko mbere na mbere banza urebe ko Mariya yababariwe. Wababariye Yesu, wababariye Mariya niwe turi kuvuga uyu mwanya, ni Kristo Yesu. Yarabambwe nibyo, yarapfuye nibyo, ariko yarazutse. Uyu mwanya aracyababarira. Yasize 99 gushaka imwe, iyi imwe yari njye, iyi imwe ni wowe n'undi wari wese uzareba iki kiganiro. Ku birenge bya Yesu Mariya yaboneye amahirwe ya kabiri. Mariya ku birenge bya Yesu yabonye ayo mahirwe, nawe wayabona. Sibyo? Mariya yari mushiki wa Lazaro. Birashoboka yuko ubuzima bwabo butari bwiza, bigatuma ahitamo ingeso mbi zo kujya mu busambanyi n'izindi ngeso mbi. Nawe birashoboka yuko wenda wakuriye mu bupfubyi. Turi mu gihugu, kuba imfubyi ntabwo ari igitangaza mu Rwanda bitewe n'amateka y'igihugu cyacu. Turi mu gihugu cyaciye mu bintu byinshi bikomeye byatuma abantu bafata inzira nyinshi mbi, amadepresiyo akaza, ubwihebe, ubwigomeke n'ibiki byose. Ariko hari andi mahirwe nyuma y'ubwo buzima, hari ubundi buzima tu. Nyuma y'ayo mahitamo wafashe kubera wenda aho wisanze, hari ayandi mahirwe. Nyuma y'abo bantu bakuzengurutse bakwise ruvumwa, kuko Mariya bari bamaze kumuca baturiya ni ugupfa, nta zindi negosiyasiyo akwiriye gupfa, yasambanye, ni ukumutera amabuye. Ntago nzi amabuye baguteye, kuko abantu ntago tugiterana amabuye y'amasarabwayi cyangwa ndi yose. Amagambo yacu bwayakomeye kurusha amabuye. Ntago nzi amabuye abantu baguteye. Umuntu basigaye bamwica ahagaze, bakakurangiza bakavuga ati wowe byararangiye, reba inda wakuyemo, reba itabi wanyweye, reba inshuro umaze gufungwa, reba ibikomere wuzuye ku mubiri kubera kurwana, reba ukuntu inzoga zakugize, reba umuntu w'umusore ungana nawe wagiye mu butinganya, abagabo bakugiye imbere n'inyuma, gusa hari ikindi kintu umaze, urutwa n'uwapfuye. Ayo magambo abantu bajya bayavuga, abantu bakakwica uhagaze bro. Ariko Yesu nagaruka kubona. Yesu arakubwira ati rega ku musaraba namanitse amaboko ndapfa kubera wowe, ni urukundo rwatumye mpfa kubera wowe. Igetsemane navuze ngo uko data ashaka, icyo data yashaka nuko nawe ugaruka mu rugo rwe. None uyu munsi ngwino ku birenge byanjye wakira umucyo w'agakiza. So rero haracyari andi mahirwe ya kabiri. Ku birenge bya Yesu hari amahirwe ya kabiri papa. Haracyari andi mahirwe ya kabiri. Aya mahirwe abantu bose barayemerewe. Ayo mahirwe n'abantu bose ukuyemo Satani. Ayo mahirwe ya kabiri ateze. Oya, Satani yaciriweho iteka. Ariko ayo mahirwe ya kabiri buri muntu wese ugihumeka arayemerewe. Iyo ukiri muzima ugihumeka, utekereza, ubwonko bwawe bukora neza, ayo mahirwe ni ayawe. Sibyo? Kubera ko Yesu yaravuze ngo abazima sibo bakeneye umuganga, abarwayi nibo bakeneye muganga. Yesu yaje gushaka abo barwaye mu mitima, abo barwaye mu bitekerezo, abo barwaye nyine mu mibereho yabo yangiritse. Abo ngabo babona yuko ibyabo byarangiye, abo nibo batumye Yesu asiga ubwami n'ubwiza n'icyubahiro cyaza kubashaka. Sibyo? Yaba wowe, yaba mugenzi wawe, cyangwa yaba undi muntu wari wese, ariko umenye ngo ku birenge bya Yesu haba andi mahirwe ya kabiri. Ayo Mariya yabonye nawe urayafite. Ntabwo byarangiriye hari indi nivuga ngo n'ubu Yesu aracyakiza kandi aracyateza amaboko. Muri kumva igihe cyose rya jambo rivuga ngo mpagaze ku rugi ndakomanga, ntago ari ijambo rivuga ngo nari mpagaze ujye uryumva neza cyangwa nzahagarara. Ni nko kuvuga ngo ndiho ni ijambo ni preza nyine. Ngo mpagaze niyo mpamvu nkunda Bibiliya ni igitabo cy'urukundo. Sinjye ngo kubikubwira, ni urukundo rw'Imana n'abantu. Muri kumva ngo mpagaze kugeza igihe ubuzima buzarangirira, cyangwa kugeza igihe uzemerera ngiye mpagaze ku rugi ndakomanga. Wakwemerera gukingurira Yesu akinjira mu buzima bwawe. Yego. Okay. Ubwo abantu bose bayemerewe ni byiza. Ariko nanone ikibazo hari ukuntu ushobora kuvanga abantu bose bemerewe amahirwe ya kabiri. Ugasanga hari umuntu waruraho nta kibazo afite akavuga ati okay, ubwo ari amahirwe ya kabiri, reka mbe nkwepye nigire muri biriya, nzagaruka gushaka amahirwe ya kabiri. Uwo muntu rero twamubwira ngo urimo Satani arimo arakongoza kubera ko ntago tuzi ejo uko bizamera. Sibyo? Ntago tuzi ibyaka kanya, wenda nabyo tubiziho bike, ariko ntago tuzi mu kanya ikiri bube. Ntago abantu bose bagiye mu byaha bagarutse, nta nubwo abantu bose bafashe inzira mbi babigiremo amahirwe. Hari abapfiriyeyo,
hari abamugariyeyo, harahuye n'ibibazo byinshi bitandukanye. So rero ntabwo wamenya ngo aho hantu ushaka kubanza kujya gutestinga uzahurirayo n'iki. Ushobora kugenda uzi ko uzagaruka ukihana ntugaruke, ukarimbuka ugapfirayo. Ushobora kugenda uzi ko uzagaruka wenda ukiri muzima ukaza waramugaye. So rero igihe cyo kwemera no kwakira ayo mahirwe n'ubu, uko n'ubundi amahirwe ya kabiri ntabwo ari ukuvuga ngo ni uko wakoze ibyaha byinshi. Umuntu wese yavukanye icyaha, turemanywe icyaha. N'ubundi ayo mahirwe uba uyakeneye. Niyo wavuga ati shange sindagera habariya, nge sindakora biriya, ariko n'ubundi still uri umunyabyaha. Uri kumva? Bivuze ngo ayo mahirwe urayakeneye. So rero guhitamo ni ukwawe tu. Yego. Guhitamo ni ukwawe. Amahirwe ya kabiri yego ni meza, ariko nanone utarageza aho ugomba kumva ko ayo mahirwe uzayabona kuko hari ibyo wabanje gukora. Ibyo ni ibintu byaba kuko wasitaye, ariko ntabwo ari ibyo wakwikururira. Yego. Ugize Imana wagendera mu nzira z'Imana hakiri kare. Uri mutoya ukagendera mu nzira z'Imana niyo mahirwe, kuko buriya ntacyo byungura Imana kuba wajya guca mu byaha no guca mu nzira mbi. Wenda kuko ari Imana yo kwizerwa nyine, ibibi bijya bikuramo ibyiza. Hari igihe uje ibikoresha kugira ngo bibwire abandi, ariko icyiza ku Mana uko wagendera mu nzira zayo kugira ngo nyine wo guca aho ngaho hose. Niba utaragerayo byaba byiza ugumye muri uwo murongo, ugashaka Kristo, ukamenya Kristo, ugatinda ku birenge bya Kristo, kuko aba ari hanze hari. Birakomeye bro, cyane ko akenshi nubwo ayo mahirwe ahari, ariko hari ingaruka zihoraho. Ingaruka zo ntizivaho. Ntabwo zivaho. Ntabwo ingaruka zivaho. Zigumaho. Niba barakumena ijisho uzakizwa, ariko ijisho rizaguma ririho. Niba waraje, hari igihe ngo umuhanda avayo ngo n'umwana ajyayo. Hari abantu bagiye udahannye ntibagaruka, ndetse uzabahana bakuye he? Rabura umuntu bakirikana mu ariko iriya nzira. Niba ugiye uri umwe ukagaruka muri babiri, ukagenda uri ugiye kuronka ijambo ukagaruka yagushyizemo undi muntu wa kabiri, uzihana, ariko uwo mwana nyine uzaba wamuzanye. Niba ugiye bakagutera indwara, wenda indwara ishobora gukira, ariko uzaba wayirwaye nta n'ubwo urishoye ko ishobora gukira. Hari n'izidakira cyane. Byaba byiza wirinze ubu ukemera kugendana na Kristo hakiri kare, kubera yuko ntago tuzi ejo uko bizamera. Nta nubwo tuzi icyo uzahurirayo nacyo. Nta nubwo tuzi ngo uzagaruka bimeze, ntituzi niba uzanagaruka. Sibyo? Hari n'abantu bangusoma Bibiliya ngo bamenye byinshi bazabazwa byinshi, ariko n'ubundi ibyo uzabazwa birahari. So rero amahirwe arahari n'ayawe, ahubwo uremera kuyakira. Yesu ko agutegeye amaboko uremera gufata ibiganza bye. Yesu ko agukunda yagupfiriye kubera wowe, ese wakwemera kumwakira, wakwemera kumuha ubuzima bwawe. Ubwo buzima bwobona budafite ishusho, urabizi ko ari uwabuha ishusho. Ubwo buzima bwobona budafite icyerekezo, urabizi ko ari uwabuha icyerekezo. Uwo ni Yesu, nta wundi ukora ibyo bintu. Nta wundi ukora ibyo bintu, ni Kristo wenyine. Kandi ibyo tuvuga ntabwo ari ibintu twasomye, turabizi nyine, turi abahamya. Ntabwo turi abahamya b'ibintu twumvishe. Ntabwo ari story numvije ngo urabona ngo nk'abahungu baskewa ngo bumvishe Paulo yirukana abadayimoni n'iki mu izina rye, uravuga ati mu izina rya Yesu. Paulo avuga Imana avuga ati Paulo ko muzi na Yesu nkaba muzi, mwe muri bandesha. Kumva twebwe rero ntabwo tuvuga Yesu Paulo avuga, tuvuga Yesu twabonye ahindura ubuzima bwacu, ahindura amateka yacu, adukura mu mwijima, adukura mu buyobe, adukura mu bubata. Kandi ikindi nakubwira, ntago Yesu ugize apfira ibintu isi ishobora gutanga. Bya bintu isi itaguha nibyo Yesu aguteguriye tu. Olivier, urakoze cyane, reka ngushimire. Nyamuneka nibe wumvisha ubutumwa ukaba wumvaga byararangiye, hari amahirwe ya kabiri. Amen. Hari amahirwe ya kabiri. Waza kwa Yesu, agutegeye amaboko, ari ku muryango arakomanga. Yego. Umwanya n'ubu igihe ni iki? Yaravuze ngo yemwe abarushye n'abaremerewe muze munsange ndabaruhura. Uzasoma amateka ushobora gusoma nayo ushobora kumva, mu babayeho bose, mu bakomeye bose, kuva mu isezerano, kuva mbere ya Yesu mu gihe Yesu yari yaraje, nta muntu mu bakomeye ugize uvuga ngo ngwino ahure abarushye n'abaremerewe muze munsange, kuko nta ndushyi ruhura indi ndushyi. Ariko Yesu wenyine niwe karuhura nyine. Uko waba uri kose, uko urushye, uko uremerewe, uko wihebye, uko wigunze, uko ucitse intege, Yesu arakubwira ngo ngwino mwana wanjye, aho ugomba kuba ndahari. Rero uko urushye kose, uko uremerewe, uko wihebye, uko wigunze, uko ubona byanze bidakunda, ibyo byiringiro watakaje muri Yesu birimo. Uwo mucyo watakaje, Yesu ni umucyo. Iyo nzira wayobye, Yesu niwe nzira. Ubwo buzima ubona bwangiritse, Yesu niwe buzima. Icyo kinyoma umazemo igihe, Yesu yaravuze ngo ndi ukuri. Ibyo nta wundi ugize abasha kubivuga, kuko nta wundi wari ubishoboye. Ariko Yesu ibyo avuga nibyo akora. Yavuze ko azapfa, akazuka,
kandi ibyo byarabaye. Yego. Iyo tuvuga kuzuka kwe ntago imva ye muri terere iraranga aho yarashyinguye, ariko ibyo sicyo tugenderaho. Yesu ni muzima mu buzima bwacu, turamwumva, tubana nawe, tugendana nawe, hari aho yadukuye yatugejeje. Nawe rero ngwino kwa Yesu. Olivier, urakoze cyane, reka dushimire abadukurikiye. Niba ari ubwa mbere usiga ukoze subscribe kugira ngo utaha ibiganiro nawe ujye ubibona mu ba mbere, kandi twishimiye kukwakira mu muryango mugari wa Salvation Road. Jya muri comment wandikemo ngo Yesu ni umwami, wahindura ubuzima bwawe, wahindura amateka yawe, wahindura buri ibintu byose ubona bidahinduka. Ni umwami wimika abami, aha batware gutwara, yahozeho hariho kandi azahoraho. Ngwino uhure n'umwami ugukunda. Kadusoze udusengera. Data mu izina rya Yesu, ijambo ryawe rirera, reka weze ubwoko bwawe. Ijambo ryawe riraboneye, reka uboneze ubwoko bwawe. Ijambo ryawe riratunganye, reka utunganye ubwoko bwawe, rishore imizi mu mitima yabo. Wavuze ko uri umucyo kandi niko kuri wo, reka umucyo wawe ujye mu buzima bwabo bari mu mwijima. Wavuze ko ari wowe nzira, reka inzira zawe ziyobora abangaba mwami babuze icyerekezo batakaje inzira. Wavuze ko ari wowe bugingo, reka bari hafi y'urupfu bagiye kurimbuka nk'uko Mariya yari, bongere kubona amahirwe ya kabiri ku birenge bya mwami Yesu. Byose agupfukamira, ibihumeka byose bigushima, indimi zose zature gukomera no kubera ko imbaraga zawe. Dukomeje kwirata umusaraba wawe, dukomeje guhamya umuzuko wawe. Reka mwuka wera ujyane n'iri jambo, wemeza abantu iby'ibyaha byabo, ariko kandi ubemeze ko ari andi mahirwe ya kabiri kubakwize no kubakwiringiye. Turagukunda Yesu, turakwizeye, turakwihaye kandi turakwiringiye. Byo kuba uko ushaka, byo kuba uko dushaka, biba uko ushaka. Mu izina rya Yesu Kristo urakoze.